Dia. Shamu yagiye kambwiza ukuri ibintu. Ndumva inama zindangiranye pe. Zirandangiye ndumva ndandenze. Nese ubundi ubu. Nimba hari ikintu mu buzima bwanjye nicuza. Nukuntu ngiye kubyarira umuhungu mama wanjye adakunda. Nukuntu mama wanjye yandwanyeho njyewe nawe gusa ntazi n'uwo mu papa wambyaye naheza ku mugani we mbana namuteye agahinda uzi mama wanjye amenye ko ntwite ikintu yankoreye usibye kunwika wese gutya amagaza munsi yabimenye n'iyumba yawe uzatuye ibyara ngize imana na ibyarange n'uwo mwana twatora amahoro mama wanjye yanwika uzayibyara se yujuje neza njye kanguze ukuri sinshaka ubyumve mu bintu nakeneye muri ubu buzima kuko mama wanjye byibura icyo kintu yanakirota cyangwa yanakivugisha gusa kuko nahungabana birenze munya ufite umutima ukomeye ufite umutima ukomeye wibaze ko izo ntambara zose urwana ugeretseho n'umwana none se mama wanjye akubyaye wakomera wumva utumva ku mbaragaza mugabo arabizi arabizi kutwite indi maze kugira neza abiri arabizi nawe sinshaka ko twishyingira ndashaka ko tugira gutya ikindi ntabwo ushobora kujya kubwira mugabo ukuntu mama wanjye nta mafaranga yabona kujya ku ntazapfa vuba ni mugabo alo alo oui ni sawa iyi nari merekeje Diane yaravuye mu rugo ntako ndi mu nzira na sawa nta kibazo ariko utebuke sawa munya ndumva ibibazo mfite ndumva umutwe wenda guturika mbashe nuka maze nkubwira ibyanjye by'ibyo ngibyo ubibike nk'uko usanzwe umbikira byinshi si byo mugabo ashaka kumbonana nawe reka ngende mbonane nawe ariko diya nimbona uburyo nkwepo mama wanjye ndaza kuza iwanyu mbaze nkubwire byose nuko nifuza ko byagenda si byo nanjye mfite igitekerezo kiri kugenda mu aha shushu narushye ntabwo namenyereye nzi kugenda n'amaguru ariko ibaze ukuntu urushye do reba ngahari hariya se ntabwo twari gukata gusarira korosi tukadinguka ntabwo nabyeyo ndakugeza hano sinagerageje wanagerageje uyu munsi barumva twagumana nawe mba numva twagumana ariko nyine ntabwo byakunda numva ndi kubisenga ndabizi ko bizakunda mba nshaka ko tugumana mba numva atacamo umunsi nko kubona ndabizi urabizi ni agaciro nanjye mba mbishaka ariko kubera ko amacara ngo uhakanya ujya mu kazi ugira ibindi bintu utunganya ahubwo se mbere yo kugenda za gahunda se n'ibintu byo bya bintu twari turi kuvugana ubwashize binyuze ndabizi shimwe kandi nakwemereye ikintu cyose nakwemereye nzacyukura muri iki cyumweru nshaka no kugurira imodoka ukajya nakenera kujya ahantu ukaza ukantwara tukajyana twishimye turi twenyine si byo ya birakwiye ariko si wumva utaba wigoye cyane ni ngombwa kubikora se ngo izaba ari iyawe izaba nanayigura nkayiguha sibyo umusore mwiza nirangayeho abakobwa bari muri kigali barakaze
bakujyana ukajya ukabya bagutwara shahuri umusore mwiza n'ukuri. Okay, byaba ari byiza ibaye hari nkajya nzaga gufata nk'ubu ngubu ibaze ko tuvuye hariya kuzamuka gusa kuba tugeze aha ngo sinarenga aha ngo ntabwo nabimenyereye suwe wanshutse. Ako ndagukunda niyo mpamvu mba nemeye nabikora. Nawe ndagukunda. Hanyuma se ko ari hantu nari ngiye kujya kandi ukabona amasaha nageze wanze ko dukomeza ngo tugerane hariya basi dutandukane ari uko ngiye none ngo bigiye kugenda tujye gusubirayo. Njye ngiye gusubira mu rugo nawe ugende muri gahunda zawe. Ya uko ndakeka n'amasaha yagiye ubwo nyine tuzabonana ari uko nagarutse cyangwa uzaza kundeba. Nzaza no kukureba nabyo nta kibazo. Nsezeranya kuzaza. Yego. Ngomba kuza. Ndagukunda cyane. Cyambere rero nakazi ugomba kubyihangana ngenda kumva cyere ndabyumva ndabyumva cyane pe ariko nyine sometimes ari giyubona hari ikintu kizagutwara umunezero wawe noneho akarusho sinifuza ku mwana wanjye yazaza asanga wenda ndahari kimwe ngo cyashize ndikuza kumureba ndi kwibanzi wanyu oya ndifuza ko ibintu byose ndi gupanga byagenda mu buryo mishakamo haguha umwanya mbese n'umwana akiri mu ndakanezerwa byivuze ko turi kumwe ariko nsi hari ikintu mvuze mbanza kwikanga ko nyine mutabyumva ibyo yarurengeje reba nabyari imana we uzi nabyari iwacu mama wanjye na mukira uzi ishi yawe njya nkubita buri munsi ngiye nk'umwana gusa uzi se umujinya agira nabonye ngiye n'ababyeyi bose bawugira nyine uzi nuko nyine atanazi ko ntite ariko ntabwo ndabimubwiye ujya oh come on baby what wari uzi ko nabimubwiye se baby come on ayiwe mana yanjye oya none urabizi ko njya mushyikira nyine mu bintu byinshi ariko reka nkubwize ukuri nimba hari ikintu niyo wambwira ngo hariho n'amafaranga niyo wambwira ngo hariho n'ibiki ntabwo nabasha kujya imbere mu banjye kubwire ngo ma ariko ibaze umunsi mama wawe uvuga gutyo azabimenya ndetse utarabimubwira sibyo kandi burya ni umubyeyi yakumva nyine akareka no gushyira mu bintu nyine bya masitresi kujya kwa kazi kakameze nyine akamenya ko ufite umuntu mu nda nyine akaguha agaciro nk'umuntu ugiye kuba umubyeyi ugomba kumubwira sheri ntabwo iki kintu rwose cyakunda reka nkubwire sibyo mama wanjye niwe ninjye mwana we nyina urabizi neza ko ari njye mwana we nyina noneho uwo mwana umwe w'ikinege arifashe agiye kubwira mama we abantu bose baba bashaka ko umwana akora ubukwe agira gute mama wanjye afite amagurupe menshi abamo atwereramo
none hibaze ngewe umukobwa we yumvishije ngo ndatwite ndi mu rugo baby kibazo gihari ndacyumva kandi urabizi ko ara amafaranga nina kugenge kubona sibyo vuba vuba bidatinze uwo muntu yambiye ko biri mu nzira bari hafi kuyamusinyira ndende aya transfer wanjye sibyo rero nje ndumva utakagize ikibazo cy'ubukwe kubera ko muri plans mfite nzafata amafaranga manini soze yanzo nimara kuzura and then dukora ubukwe amafaranga ndabizi ko arahagije kuba yakurya ibintu byose so andazaba sigaye twayakoresha no mu buzima busanzwe umwana ntabwo yakura hari ikibazo kindi afite urumva so sinumva rero impamvu udashaka kubwira mama wawe kugira ngo wicare abizi ndabyumva kuba nabimubwira wenda niba mu rugo nakorupaga nkabireka cyangwa niba nagira gutya ariko muri iyo minsi ubwo bukwe butaraba nyine hataragira ikintu kiba mama wanjye ndamuzi nyine byamushyira kuri pressure ya buri munsi yego simvuze ko ari igisimba wenda ngo ntabwo yanyuma ariko nanone kuba ndi umukobwa umwe mu rugo none ndi n'umwana umwe mu rugo nkajya kugenda gushya imbere mama nyirayo kumva ko nyine ari ikintu aho ari ikintu utonga sibyo ubizi ko ngukunda cyane ndagukunda cyane pe kuburyo ntifuza ko ari ikintu cyakubaho sibyo ariko nyine ntabwo byumvikana ukuntu ubwo se nugera muri cya gihe uzajya wumva ukeneye wenda utuntu runaka wumva bizagenda ikintu nanjye ndakumva basi reka ngusabe ikintu sibyo icyo ari cyo cyose reka niba ubyemera tujyane mu rugo sibyo sheri niba ubyemera what tujyane iwanyu mu rugo Neva kubwira ashobora no kuba n'ubundi wenda njye atanye mu bwenge ariko turi kumwe n'iki kintu yacyuba uwo mubwize ukuri mu bwenge yewe narinjiye wenda kuri iyi gahunda mbabarire n'umuntu mukuru twara kubaganya byumve mbwite impamvu mbikoze ubwo turabihera he rega nubwo abandi mvuga gutyo okay niba ubyemera tugende James nta kibazo sigaye nyine kubera iki ariko ibaze nk'ahantu hose tuvuye ubundi kubyana ubu nibwo mbitekereje uranyihindutse bishya ntagara kuhinduka ahubwo akanya nibwo ntekereje tugiye kugira iwanyu ntisi ndakugeza iwanyu mu rugo subiraho twe duhagaze twumvikanye ko tugiye kureba mu mwanya tukamubwira byose njye nawe turi kumva ndabizi ariko sinzi niba ari ukugukunda cyane nyine ntabwo gitumye nyine ntukiba umwanya wo gutekereza ngo nshyire ibintu ku murongo menye nyine ikintu cyo gukora n'igihe cyacu kubera ako imagine ko mpise nemera ngo tujyane iwanyu meze gutya mpinguke kwa mabukwe meze gutya imagine susa neza usa wambaye neza nyine okay wenda nambaye neza ariko hari nyine bitaba biri kumwe sinzi niba mbyita popa ubundi kwa nyoko ubukwe ukabasore ubukwe uba ugomba kugenda wambaye ishati ariko ibaze ngo mpingutse gutya none ahita avuga ati iki kirara ntarengwa ntari ni ukuri ahubwo akantekereje sibyo turabura intambwe zingahe ngo tugere mu rugo ndabibona ndahita ndabibona ahubwo anasohotse hano tubona reka tuzajya iwanyu uzi impamvu se nshyira imwe nshaka uzi iwanyu niteguye ibintu twabishyize ku murongo kubera ko ufata uyu mwanya ntibigire ikintu nkitegeye kuva hariya kugera aha ngaha sibyo natekereje ngo ese waretse mbere yuko twihutira kujya kubwira mama ahubwo njye mama hanyuma wenda tukazahuza nyine amagambo twari twageze ku mubyeyi ntibyoroshye nkumva nawe cyane ko mbitekereza nawe ko mbishaka mbyifuza numvaga kubera ko izi gahunda dufite n'umwana ko sinshaka kongera kuba kure yawe mbifuza ko
ahubwo ntareka kuza iwanyu uyu munsi tukavugana ukuntu twabishyira ku murongo wenda nkazaza iwanyu tunamenyesha mama wawe ko nawe tugiye kubana. Sindi kubyumva. Ukabwira mama ko njye nawe tugiye kuba tubana mbere y'uko dukora ubukwe cyangwa twumva turashaka kubana gahunda y'ubukwe. Ibihe nyine ko mvuze nibyo ibyo byo kubana tukazadukora ubukwe nyuma. Kubera ko dukomeye sibyo aka kanya urabizi nabikubwiye amafaranga sinayabutse kandi iriya nzu ntabwo twahita tuyijyamo itaratungana sibyo kandi sinifuza ko najya mpora nkuzenguruka nawe twajya gukodesha twagize cyane sibyo basi tukajya iwanyu umwere wawe akamenya ko utwite sibyo ufite uyu mwana akamenya ko ndi natayari yuko twabana nyuma yo kubana tukazajya mu rusengero nyuma nubwo waba warabyaye cyose birashoboka abantu barabikora ariko tukabakira niba ari ukwirega nyine tukajya kwirega ariko se kuko n'ubundi byabaye byarabaye n'aka kanya numva nyine twabitwara gake ukaza tukabana kuko nta nicyo bitwaye bamara kubyara umwana afite amezi nk'angahe cyangwa amaze kutumutanga kamugire munyana aza kureba none mumere saba saba munyana Masubizi ko byari byinshi niyo mpamvu navuze ngo mbicemo kabiri ibi nibyo nari nsigaje. Ntuze koze ibyo muri byatuma kutanyitaba kuko mwana we. Ntabwo nakumvaga nari ndi mu gikoni. Mva genda rero ndebera ibintu bagiye kukumpera. Hari haruguru ku muhanda unzanire ibyo byo mbubu bihagaritse. Mbese mwaretse nkakubwira umunota umwe ko hari akantu keza nshaka kukubwira. Keza? Hano nawe wabona wagize umutima ngaho mbwira. Ma. Nyine. Nari navuganye na Mugabo turavuga ngo nze kuza kukuganiriza mbikubwire twari twavuze ngo niba wabyemera ukareka nkagenda nkabana nawe none ukazirega nyuma aho kugira ngo nkomeze gutera agahinda akomenya buri bakuroze n'ibyarangiye iyo niyo nkuru nziza wari washaka kumbwira munyareka nkubwire aho bigeze
z'ibintu byawe n'uwo sinzi n'uko namwita urumva ndabirambiwe ndabihanze aho bigeze do bajya bavuga nta mubyeyi ukaraba umwana ndagukarabye wowe sinzi icyo nakwita sinzi icyo nako noneho no kugukubita nabihanze kuko mu mutwe wawe niba harimo iki niba ufite ikihe kibazo sinzi ariko mana baroga nabi we hakubona indundogi munya ariko kwishingira kwanga kuntera agahinda mubwire agahinda warakanteye n'ubu kikantera ariko noneho nta gahinda kawe gikeneye kumva ibyo ntibikureba ubonye ibyo warumbwiye mbega inkuru nziza